Leta muri njyewe ndi ko leta ari abaturage nyine. Tuba turi abaturage, ni leta n'abaturage bwawe, leta n'abaturage. Ubwo rero ukumva nimba leta ari abaturage, iri shyamba ngo ni irya leta, ariko ko nanjye ndi leta, nawe uri leta. Twese turi ba leta. Kuba rero niyo mpamvu ngiye gutema igiti kimwe ngo ndankuyemo icyayi. Kimwe ni 4. Ndanagaruka. Genda jyana 4. Niba ufite imbaraga wizeye se ujyane 4. Twaye iki? Ariko ni ukugira wigengeseye. Utari mu wadukoraho. Ushobora kurangiza kukijyana umutwe bawumenye. Kandi ndi leta. Leta. Ubwo se ninde wamangara, ninde wahangara leta? Wowe na se mwaje kugitera muri leta. Iyo bakwiye kuvuga ngo ntabwo ni iby'abantu bazwi, wenda abayobozi se ku karere. Akarere se ni akarere wigeze ukabona hano kabigutera? Rero ari kukubaza ni wenda bavuze leta, nimba tutarimo njye na papa cyangwa wowe Leta na ni abaturage bose. B'igihugu. Ariko wowe na siyo ntabwo mwaje gutera igiti. Bateye iki? Bateye ingemwe izamukamo igiti. Ubwonko bwawe ubu bwicayeho. Uwo mutwe bawumena. Inde se umena? Reka nimba ari wowe urawumena. Njye se ndi leta. Wese urinde ngo wove ahangaha rero wose. Jewe ndi njyewe, wowe ngurinde. Ajya wowe ngo urajyana kimwe. Najyana kimwe yose, uko najyana bingahe? None ugira ngo baramutse badufashe, wowe baguha imbabazi kuko wajyanye kimwe. Bakwi niba baduca amafaranga bakwicisha ubu wese ibyo yajyanye. Ngo ndangire umukiriya. Kandi ntuze kundiraho ngo birakunaniye, ujyane ibyo ushoboye, reka abana b'iki gihe wagira ngo mwarasaze. Ntibikubera. Ariko ndi kumva hari ibikoma. Ibyo nari ngize nushaka. Inatanga igikoma se, igikoma, ariko umutinda arota arya. Umuntu ushonje utangiye kubyumvamo igikoma, sha warasaze cyangwa ubuse wagiye ryari? Kusha. We nyir'ishyamba uraritemye pe. Nari gutumamo kamwe. Ryose ryose urarirangiye. Reba, ni kamwe natemye. Ubu ngubu ryose ryose urigize iryawe. Ni kamwe. Gutya ryose ryose nyine ugize iryawe. Kandi kano ufite. Ako kamwe kandi. Ka leta, kandi nanjye ndi leta. Ni ako kamwe. Ubundi kandi. Kandi nanjye ndi leta. Uri leta. Nanjye ndi leta. Uri leta. Uri leta wo kandi ndagira. Uri leta. Ugiye ngo ngwino, ugiye wanjiji, ugiye he? Ngwino nyine. Ntabwo ushobora kuza aha ngaha. Wowe ngwino. Noneho reka mutegereze, noneho paka abayobozi bayo. Ngwinora. Bamwizanishwa. Kanyifatiyemo kuri leta ngo wasanga. Ndavuze ngo va aha ngaha. Usanga hawanya y'imbwa. Ndavuze ngo va, ambuka hano. Ntabwo umugabo Ntabwo ushobora kwambuka. Wambuka. Ntabwo ushobora kwambuka. Kigira ubwoba ngo hambuke se. Ntabwo ushobora kwambuka. Wavuye. Hari ikigera nagitera amabuye. Warifashe se, warifashe. Nikubise inoshe. Ubundi cyangwa ntundi. Kisambura. Ubwo se noneho ndanyura. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye. Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, kandi kukazogera, like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.